Ariko Davina wabanyohereza mu Bubiligi Bimeze bite? Ah, biteze. Ni byiza. Meze neza. Nari mbonye wari umbuze. Cyane, ari nkubuze nyine. Papa wawe ameze ate? Ameze neza nawe. Cyangiye byihoreye, tuzongera gufata akantu tugiye kurwanya, nyohereje mu Bubiligi, ngiye kujya. Ugiye kujya mu Bubiligi? Ariko hari abantu nshaka gusiga ntashaka amafaranga ndazayabangarutse. Mbese nari nyine anyohereje mu Bubiligi, kumva nshaka ko nguza amafaranga. Ariko nawe kaka ugira gahunda zidashinga. Hariho ndetse wari uri kumwe n'abayobozi ngo niba mwari muri mu bice by'amafaranga. Aka gashinzi kangiriye vuba nkamwigira mu Bubiligi. Nta mafaranga naguhangiye. Man, ko wangurizaga amafaranga, none usigaye wanga ko yanguriza amani? None se ubwo niba ugiye kugenda uri kumva naguha amafaranga? Njyewe nigera mu Bubiligi kekereji nzahita nyaguha, man. Oya, uzayagumane. Ariko man, ko nari muzi ubu ubusitari, byaje kugenda gutya? Ntabwo byambuza ariko gukomeza kuba Man, umusitari. Papa nawe amfatiye off ariko reka nkubwire, man. Uzabwire papa wawe yaguhe nyine. Umva, reka nkubwire, ushaka nyamara wanguriza iyo note y'30,000, ngiye mwigendera muri eriji mu Bubiligi. Nako urumva mu Bubiligi niho nshaka utangiye no kuzajya. Kuvugishwa wowe. Rega man, irari zabuze nose urayanzajya wibaze ko daddy anyohereje nta n'ayo kurya afite. Gakaramu. Ntareba. Bimeze Reka bite? nyakwezi, ariko Ni sawa. uzayanga. None Ariko reka. Ah, ni sawa. Aha nawe gera hano nsuki. Ko mbonye umpamagaye? Vayo nawe, nagushakaga Ko nyine. wahoze umpamagara kuri voice note, bimeze bite? None kanda akanyenyeri. Iravava we ngewe. Nyine ni za gahunda za daddy we nari nazikubwiyeho. Yari gahunda wambwiye wanyorye. Narazikubwiye wantoryiwe, narazikubwiye. None se ufite daddy? Rero ni umugabo. Papa wose yitwa nde? Daddy wanjye bamwita Keke NCK, niko bamwita. Ikindi. Arakubita Keke NCK, niko Bwira nyine bamwita. ndasa kuri gahunda, dore ubu ngubu ngiye kugurisha uno Nyine mutaka. Udufaranga duke tuguriza. Umeze gute? Eh? Uranga Amafaranga nyine ndareba daddy anyohereje kwiga, ndabibana. None niba kohereje kwiga, ndaguha amafaranga yanjye yamaze. Wowe ni ingaruka mvuyeyo mu Bubiligi nzahita nyabuka. Nubwo wari uvuyeyo. Harya ngo washakaga angahe? Ndashaka 30 aho ngaho. Nanjye utuma 100 aho ngaho. Ubwo ni ibihumbi Nanjye utuma 100. N'amadolari 3 ugiye kuma nawe. None se ko numva muri kubikuza? Mbwira wowe, uzanyungukira angahe? Urabizi nimva muri Amerika aya nimva mu Bubiligi nzaba nabonye akazi meze Se ko neza utangiye no nawe. kuvugishwa mu Bubiligi, muri Amerika, ibyo ni Gakaramu. Nzaba navuye mu Okay, Bubiligi nawe. ngambwira. Bwira nanjye Uzanyungukira angahe? amafaranga ndayaguha, ariko n'ubundi nanjye Urama 200,000. Uzanyungukira, uzakungukira. Urabizi 200,000 ni miliyoni, utayimpaye ni ukuguca intoki. Miliyoni yose se? Nayaguma. Uzanyungukira angahe ngewe ko wambwira? Ni 5 cyane. 5 ku bihumbi bingana? 35,000. Iya. Nzakungukira 5. Byose hamwe uzamenya. Ese kuguha 40 ari cyaba ari cyakagukoze? Wowe watuza. Umukobwa wambaye iby'imituku, ariko bimeze bite? Mubanze nzoze mvugane nawe ibyo. Man, muranguriza cyangwa ntabwo munguriza? Ko wambaye ibinigi, bimeze bite? Muranguriza? Uyu muhungu Eh? ntari kurya. Wese ko ufite ibitama hano wajya ni ibitaka cyangwa ni ibitama? Erega ufite Ese ikibazo ufite cyo gahunda cyane igenda. Nkandira akanyenyeri 07. Uzanyungukira angahe? Nzayakungukira wowe, we mbwira gira vuba, 078. Umukobwa, ariko 9. arya si ejo bundi nabonye uri kumwe n'umuzungura, uriya yari yaguhaye. Abakobwa nk'aba ngaba uzi amashara bagira. Nawe nkandira ahubwo. Wanyoga ibyo wanga. kawe. Wa muzungu se bimeze bite? Nanjye mpa 5. Sawa, urakoze. Ntutaya. Nzayaguha. Wampaye 5 nanjye, man. Ngiye mu Bubiligi. Ko n'ubundi Ngiye mbizi ko uri abazungu. Wowe wirirwa ukura abakobwa bakeya b'abazungu. Njyewe ariko nta bakobwa Ujye ngira. utuza bro. Ariko mana yanjye, burya kumbi muri abakunzi. Ugumane ibyayo. Umva, mpereza rata we. Uhereze bike. Nkandira akanyenyeri. Miliyoni wa mugabo. Ah, nta kibazo, ntugire ikibazo, don't worry. Ukumva ko n'icyongereza natangiye kuziba. Dey wise. You are a mumu man. Kadahomba ndashaka nawe. Sawa ahubwo. Umva. Ubwo njye Sawa, kagenda. Reka nigendere. Ariko hagiye gushira iminsi 3 kugira ngo njye mu buzima. Noneho uri kunguza, urayansubiza ndaga. Oya, ntabwo nayagusubiza. None se? Ndimo gukusanya mwese, ndagira ngo mbakusanyemo ibyo nzaza mbaha buri muntu nka miliyoni imwe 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 imwe. Sawa rero. Ariko uriya mukobwa we nzamuha. Ubwo nagiye, nuko dusezerana, buriya njye ntabwo nagusoza mu Sawa, naribi. Sawa. Eh. Igitekerezo cy'amabwa, cy'inyamibwa nako nari nibeshye, ngo nze nkurebe kuko ngiye kujya mu Bubirigi. Daddy anyohereje mu Bubirigi, narinje kukureba, sibyo? Kugira ngo none ngize amahirwe duhuriye hano. Mwene da, uri umuntu mwiza. Ahubwo reka nkubwire, harya nari nkurimo amafaranga y'inzu angahe? Nyine mbwira amafaranga y'inzu nari Wari waragiye se? Ahubwo iminsi 3 umaze nkuhiga, wari nari waragiye naragiye kuyashaka. Uyashakira? Urumva, ngewe amafaranga nari nyabonye, ntugire ikibazo. Ariko se uretse mbanze nkubaza, iminsi 3 yose maze nkushaka, wari waragiye he bundi? Iminsi 3 nari naragiye kugushakira amafaranga yawe. Buriya ko nakubiswe, nabaye nabi, nari nagiye gushaka amafaranga yawe. Amafaranga wari wagiye kuyashaka? Nari nagiye kuyashaka. Iminota muhe, iminota zeru. Nanjye ubundi nangahe? Aba yangeze. Nangahe? Miliyoni 3. Umva rero, ndagira ngo nguze amafaranga. Kaguzwe na buje wa mbese ngiye nkuguza amafaranga kandi waberaga. Ndabizi uri umukire. Wowe ntabwo uzi ukuntu Daddy ngiye mu Bubirigi, ningaruka tuzayakora. Ariko ubundi ngo witwa nde ubundi nyuma? Amazina yanjye urayazi ariko? Nkomeza ko aramukomera. Amazina yanjye se si uyazi? Amazina yanjye urayazi? Uramubona. Nyine wowe we nguriza, nguriza wowe Kandi ubwo iyo ugiye mu bantu ibintu uvuga ngo nawe uramufite. Wangurije Kubera mu nkigira nzu mu yanjye utabasha no kwishyura. Wangurije. Ndakuguriza ibiki we? Tangiye no kunkubita se? Nawe wari wakubitwa se? Wowe we nguriza, nguriza, ibindi tuzabikora. Shyira amafaranga yanjye hano, gira vuba. Amafaranga rero ntayo mfite. Noneho se ukaba uje Icyo nyibaraguzaho? mfite, njye narinje kukureba. Wa nkoko we se? Uko byagenda kose, umva wangurube, oya nako bosi, narinje kukureba. Kandi no ku kagari, Urumva? no ku kagari uherutse kumbe ikirego ngo ubundi saa moya ngo wari wagiye kwiba inkoko z'abantu. Yewe, niba inkoko, uko mbona aha ngaha, umuntu nkanjye ugiye mu mahanga, ngiye gufata rutoma kirere cyangwa se rutoma ndege unyerekeze mu Bubirigi, none urimo uranguha miliyoni 2 zose, mfite 30,000, nibyo bangiye kuba nkukaranze. We, witonde, 30,000 ntabwo bije kubera mu nzu yawe. Reka, reka, bankukaraza ibyo 30,000, nibiba ngombwa unjyane ku kagari kanjye. Njye nemera ideni kandi ndemera no kukwishyura. Njye ndarana n'imbeba ku ihonja umezi 30,000. Mbwira nimero yawe ahubwo. 079. Gira vuba, imvura iri kugwa. 13 0 2 99. Yego, Kadahomba Samweli. Samweli Kadahomba. Yego, nayabonye ambo, 30 yawe yaje. Andi ndayabona agiye. Ayandi uzayabona mve, ariko nibagiwe ikibazo cyari cyanzanye. Mwagambaga ngo nayandi uzamu. Oya, nayandi nzayaguha mvuye mu Bubirigi. Ngaha rero reka bangiye bose. Gakondo Bubiligi. Ariko uze kunyoherereza amafaranga. Bubiligi wundi wari wubura indege wowe. Kandi ariyo ngiyemo. Ureshya n'ipusi, ntabwo indege wajya ukuri kw'Imana. Nawe nimba ari ibyo ureshya. Ni gute wumbera mu nzu miliyoni 3 Uko muri gushwana we, umva, uyu mugabo namwishyuye umugabo bw'amabwabaga. Gakaramu rero. Bw'abababaga ntabwo mbura. Ariko ufite ubwoba pe. Aya muri mideni se muri Ndashaka ka gashamburete rwose, ka gashamburete k'iwanyu ndaduka gasohoka, bambwiye yuko ari wowe nyir'inzu wo muhari. 35. 35 ngenda yaguha bo. Gakaramu rero. Ingoma zahinduye imirishyo. Aya, nawe ntumbaze ibintu by'amafaranga. Amafaranga nguhaye mu kanya urayamandagaza. Akareka, reka, kandi ndi kwerekera mu Bubirigi. Ahubwo njyewe sigara udiriringa n'uyu mugabo. Ndagukubita twumvikane, banza akira wambare. Utangiye no kunkuramo ingofero kuko wa mugabo. Uyu mugabo rero njyewe Aka agasuzuguro. Uyu mugabo turahuye, nguza amafaranga ndayamuha, byahindutse mu nzu n'amafaranga ufite. Njya kuyaguha nyine, amafaranga muhaye arayansubiza. Umva rero, reka bangiye. Uragenda ujyahe we ko? Ndi kwihuta, indege ndayifata saa 11 kandi zirageze. Wambwiye yuko uzagenda iminsi 3. Byahindutse, byahindutse. Indege urayifata? Saa 11. Uyu mugabo afite amafaranga. Saa 11 urayifata na se iyi ni karuvati. Ndetse ariko kuri kwikanga ibi Ahari sinzi ikintu. Mpereza hano, kuramo iyo gitabo. Oya, none se wa mugabo, umva wa mugabo, umva nkubwire rwose, ihangane. Amafaranga ariko namuhaye aragomba kuyanga. Ariko wangurije wishimye, wibuke ko Uriya wa mugabo. ariko wibuke ko uzakungukira. Oya, ntabyo Ni kunyungukira. miliyoni. Ntabyo kunyungukira. Igikapu uragisigaranye. No muri Amerika noneho. Uyu mugabo rero dore ikintu kirimo, nanjye ndamukuramo ipantaro. Muranterura nk'ihene. Muri Amerika. Mwa bagabo mwe. Mwihorera. Ko wangurije none mutangiye no kundi ibintu ni ihohoterwa. Wavugana n'aka kantu. Mbese we kuri nyir'inzu ubundi amafaranga yanjye nawe. Mwe mpamvu munkuramo ingofero. Mbanze ndebe niba nta kintu ufite hano. Mucakati. Amafaranga yanjye wabona wagiye Neza. ukayarindamo hano. Utananaburira igikapu wa mugabo we, kandi iki gikapu naragikuye muri Amerika. Ubona wagiye Muri Amerika se ukayarindamo. barahakuka? Ni ugupfa kujyaho gutyo gusa. Mbo gakaramu rero, ubwo ngenda agiye, turasubira. Amafaranga n'ubundi wayamaye. Ngo iki? Amafaranga ntayo wamaye. Kubera iki? Igikapu nzakiguha ejo. Mbese brother, ujya wibagira irangamuntu yanjye. Cyabaye. Rega wowe ufite ibibazo. Kandi umenye ko uvuye mu rugo telefone. Avuye iwabo yigiye porotokoli. Yari yibwe. Avuye mu rugo acomeye telefone papa. Uyu mugabo rero. Namubwiye ngo muri Amerika arahareka. Muri Amerika hari igihe Wamutoboye wawe ngo phone yanjye. Ubu iyi phone afite ugatureba. Ugende ibye papa, phone nta Yengeye phone mu ufite. Bubirigi. None nasize irangamuntu. Nasize n'irangamuntu. Uyu mugabo rero agiye. Nayo nari nayibagiwe se, ariko nayo ndayifite. Ariko papa, umubwire ntari njye nagiye nyine, mureke nigendere. Uragenda ujya he? Ndagiye. Sawa, iki gikapu n'ubundi ndagikomeza. Yahoze nk'irya Serurinda nibyo ujyana muri Amerika. Ako ndera ako agiye kakugise telefone. Nk'uko mubyeyi. Nagiye ubwo kandi. Namutse ajya hino. Ubwo rero Kuko ashaka guca mu wowe telefone kazi. nimero yawe ndayifite. Sawa. Ndaza kugura. Uraza ngere muri ya nzu yanjye. Ndahita nkwishyura 30. Yego. Sawa. Hanyuma rero Uri sister we? Yego, ndi sister. Uyu muhungu mumukubite yende gupfa niba yibye isura ngabo simeze bityo. Nijoro. Wowe n'ubundi reka nigendere. Ariko sha, ibi bintu muri kunkorera ntabwo ari byo. Namwe se muracyamfata? Nakwishyuye kaga gofero kawe ndakubabara. Eh. Ubwo rero aya mafaranga asigaye ariko mu bigenza nawe sister rero ubwire papa wawe ati uyu muhungu yabaga mu nzu yanjye none ndagafata kikahita kagenda uri n'icyaha. Mu Bubirigi. Mu Bubirigi barahakuka. Aka ngaka ntabwo nabura kutakajyana. Gute se? Ndagutwara. Unjyanye hese kandi wambabariye? Oya se. Ariko abagabo bo muri